Ibaze wageze mu karere ka Rubavu nturare hano muri aya macumbi. El Clasico niho hambere kwa West. Ahiye. Ikaze kuri Gisenyi Komisiyoneri, kampani imwe rukumbi ibagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa mu karere ka Rubavu. Uyu munsi turi hamwe na West, ni umumenyereye cyane muri iki gihugu. Umuntu wageze hano mu karere ka Rubavu akagera mu gace kitwa Buraseri agataha atageze kwa West, uwo muntu ntaba yageze muri Gisenyi. Uyu mugabo yaragiye kutubwira, tubwire nimero. Hano turi mu bigwi byiwe, turi mu cyanya cye, afite apartment nziza. Mu kanya ndaza kubereka. Agiye kutubwira, ashyireho nimero ye, atubwire noneho ni ikihe kintu yakoresheje kugira afate imitima y'Abanyarwanda, kugira ngo umuntu wese ugeze hano mu karere ka Rubavu atahe ageze kwa West. Mbere mbanje gushimira Gisenyi Komisiyoneri, abantu batugezaho imitungo myiza yimukanwa, itimukanwa, amazu akodeshwa, ariko ntabwo bibagirwa kuza kurya isamaki kuri Clasico. Ubundi arambaje ngo ni ibanga wakoresheje kugira ngo igarure imitima y'Abanyarwanda. Ndi kugira ngo mubwire ngo nawe ni ireba yakoresheje kugira ngo igarure imitungo y'Abanyarubavu imunyureho, ari uguze n'ugurisha. Icyo bisaba ni ukuba inyangamugayo mu kazi, icyo bisaba ni ugutanga ibintu byiza bifite qualité, uyihaye ugikuye agasigara yishimye. Nanjye ni uko nakoze kugira ngo nigarure imitima, kubera ko nabaye inyangamugayo mu kazi. Nangwa ukuri inyangamugayo muri Gisenyi Komisiyoneri, komereza aho ngaho, uzigara Abanyarwanda n'abanyamahanga bose ubunyangamugayo muri byose. Okay, noneho rero ugiye kutubwira nimero yawe. Banza ufate akaviyu. 32. Indi nimero 0789400200, ukaduhamagara tukaguha serivisi zose wifuza. Side cunga ariko se. Reka tubereke kimwe mu cyumba kimeze neza cyane, aho uba witegeye ikiyaga neza, ahantu hafite agafraîcheur keza cyane. Ese buriya amafaranga yanyu aho muyarira, ko mbizi ko nta hantu haba heza kuruta mu Kagera ndetse n'aha ku mazi, mwayazana tukabereka ahantu muyarira? Abanyamahanga turabasuhuje aho muherereye hose, mugane Gisenyi Komisiyoneri tubereke ahantu heza ho kurara. Nitwe bonyine bakurangira ahantu ho kurara ku giciro. Ibaze wageze mu karere ka Rubavu nturare hano muri aya macumbi. El Clasico ho hambere kwa West. Nongere nsubiremo, El Clasico niho hantu hambere mu karere ka Rubavu, by'umwihariko muri Buraseri ugomba kurara kwa West, niho hambere. Reka noneho tubanze tubereke aka kaview kose, turaza kubereka aho twatangiriye videwo ku muhanda. Ni ahantu heza pe, reka nkwifurize kuza kuharara. Ibiciro twasize nimero muri description, kugira urahe aha hantu ntabirenze gusa, accommodation irubahirizwa kandi umuntu waraye hano atahariye kufi. Abantu bazi kwa West n'ubundi mumuziho cyane cyane ku kijyanye n'inkoko n'ifi. Ubundi iyo wageze kwa West ugataha udatamiye inkoko cyangwa agafi, ushobora kuba ufite ikibazo, kuko aha niho hambere tugenda tukaroba ifi hano muri iki kiyaga, tukayizana tukayitunganya, ukayirya ako kanya. Noneho icyumba cyawe ukuntu kimeze, muze mbere. Aha ni hamwe mu hantu hakunze kuza kurara ibyamamare, abakinnyi ba filime, abantu bose muzi bakunda kuza kwirarira aha. Ahantu ni heza nyine, ni ahantu heza hateguwe kandi hateguwe n'umujene, umuntu ubona ko yateguye pe. Aha hantu uba witegeye uruganda rwa Buraseri, uba witegeye ikiyaga cya Kivu cyose, uba witegeye amashyuza, uba witegeye buri kimwe. Ikindi nabonye hano kidasanzwe, utu tuntu, utwo tuvaze twose turi naturel, uba wumva agafraîcheur gaturuka mu kiyaga, gaturuka kuri utu tuvaze mureba. Ni ahantu nyine, ni ahantu heza wakwifuriza umuntu kuza kurara. Abanyamahanga rero mutwandikire, Abanyarwanda mutwandikire, aha hantu ni heza nyine. Mu gihe wazanye imodoka yawe, dore parikingi aho hahagaze abagabo babiri, hafite space ishobora kwakira imodoka eshatu cyangwa enye. Ikindi, hafite ahantu hanini waparika ahandi kuri El Clasico Beach isanzwe. Aha hantu ni heza pe! Urabona iyi apartment muje mukayibookingira rimwe, ifite ibyumba birenga 7, muba muyifatiye rimwe kandi mwahendukirwa. Ngiyo parikingi, ni ahantu hakeye, murabona ibiti biri naturel, ahantu hafite agasuku, na ibyumba murabona ukuntu bimeze neza ku mafaranga makeya. Muhamagare izo nimero twashyize muri description, muhamagare izo nimero twashyize muri videwo, mwiyizire aha hantu, mujye murara ahantu heza, mwirebere ikiyaga, mwirire udufi, mwirire utuntu twiza mu gihe mwageze mu karere ka Rubavu. Ntituzahwema kubagezaho ibintu byiza kuko turahari ku bwanyu, muri inshuti nziza, turahari rwose. Ndagira ngo rero ukore subscribe kuri.